Ukora iki muhari? Nshaka iki? Urimo gusambana. Bati urimo gusambana nyine. Ibyo birakureba. Ndebera. Ni koma gusa ukiza naguciye aha hepfo. Nyine birakureba. Baby ngwino rata. Abantu murabwirwa ni mumpa. Nyine nshaka henze. Minsi iri imbere uzaba imbabazi ahandi hantu. Please wambaye. Twubahane. Mwumva. Ndebera yakuri. Ndebe umukobwa yakurikiye. Yamaze. Atankurikira. Atankurikira ibyo birakureba. Ibyo birakureba. Matsiko urumva igari. Ibyo biramaze. Baby so akasante. Mana yisimije urwenya. Uzo umukobwa ubundi urumva uratekereza. Nkuko agiye Mana ngo uratekereza. Yamaze. Umva ibyo si bikureba sibyo. Menya ibikureba wangegera wowe wakomanyoko. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Yes, kanizere ko ukomeje kumeza cyane wowe udukurikirana umunsi ku munsi, wowe udahwema gukora subscribe kuri Manzi Sound TV. Murikubona ko ikiyunzwe cyandenze ntago babyushye mwabantu mwe. Ibintu none nyumvishe kano kanya ntago n'igiti nk'ibisanzwe ubagezeho ibiganiro bigiye bitandukanye. Nagusuje wowe uri mu majyepfo, mu majyaruguru, uburasirazuba ndetse n'uburengera bwaryo, abari mu mujyi wa Kigali ndabasuje ndetse n'abari hanze y'igihugu mwese kubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Nizere ko mumeze neza cyane, nawe utabeze neza ejo uzamererwa neza. Urabizi ko iby'isi ariko biteye. Ngiye kumva umuntu arampaye nsoje akazi, ndakeka kamera irimo umuriro mukeya ushobora kutuzimira, ariko uko bisa kose tuzaza kugerageza tuyikoreshe uko iri, turayikoresha uko iri, n'ibyanga turakoresha na telefone, turaza kwiyaranja aho uko biza kugenda, uko ariko kose turaza kubimenya uko byifashe. So umuntu yampamagaye arambwira ati noneho wa muhungu wari wambaye pampa ejo bundi kano kanya no yambaye ubusa ku gasozi ari gusambana n'undi mukobwa. Mukagira Imana mwe ari ibintu biba mukavuga ngo ibintu ngo abantu ngo babyicaye ngo bipanga. Sinzi nimba ushobora gupanga ikintu ukambara ubusa uzi ko ufite ababyeyi bombi, yewe ukiri na muto ugifite n'akazoza kawe. Ubushize kubera ibya muganga naguye kuri Sadunda, hari ababivuze uko babyishakiye, ariko n'ubu ngubu baravuga uko byishakiye, uko biri kose ubifata uko ubishaka, ariko biri nuko nguko. Umpamagaye arahamagara ambwira ati dore Matsiko noneho arimo arasama n'undi mukobwa ku gasozi. Mukagira Imana mwe ntago nza kuvuga amagambo menshi cyane. Karamani shiraho kamera twirukanka tugende turebe uko byifashe. Twagiye Karamani, tebuka tebuka. Irazimye se? Irazimye mwana. Manetse hejuru. Wagira ngo noneho ibi ngibi mutagira ngo nabana reba cyagiye Sadunda musangano mu bisheke. Kiraye byari impamvu z'umuganga byo. Ako kano kanya abantu banyihuruje bari guhinga, hari abantu barimo hararuguru kanabana nibishoboka aza kubagaragaza. Nibo mpagaze bambwira ati ndebe none ibintu Matsiko ukuntu byagenze, asiga samanira ugaso. Twagiye Karama, tugende tugende. Amajwi yo maza kuyihanga ko nta telefone tugukoresha, ariko ukagira Imana Muvayo ndabareba. Umukobwa aciyemo hepfo aragiye. Dore ngiki cya Matsiko. Ngiki washyirwa dore ikibuno ndebera. Mana yisi nijoro umukobwa we asigaye hepfo. Wari ukora iki muhari? Nshaka iki? Warimo gusambana. Turimo gusambana nyine. Ibyo birakureba. Ndebera. Ni koma gusa ukiza naguciye aha hepfo. Nyine birakureba. Baby ngwino ra. Nguriya. Arangiye pepe. Mundebere ry'Imana, mundebere. Mwababyeyi mwarabyaye, mwaherekeje ababyaye, mundebere. Ndebere. Mana we. Yanyeretse uko mukagira Imana. Karama. Njya kubanza kumenya ngo ibintu ni ibiki koko. Abantu se babibona gute? Ibyo ni uri mu biki mwana? Abantu murabwirwa ntimwumva. Nakubwiye ngo abantu murabwirwa ntimwumva. Nyuma nshaka henshi. Minsi iri imbere uzaba imbabazi ahandi hantu. Twubahane. Twubahane. Mwumva. Ndebera yakuri. Ni umukobwa yakuki. Yamaze. Atankunekera. Atankunekera ibyo birakureba. Ibyo birakureba. Matsiko urumva igari. Ibyo birakureba. Ibintu koko. Byamaze. N'ikindi gihe n'undi munsi ntuzongera kunyiruka soza. Utarasoza. Narasoza nyine. Kugira ute? Kwirira umwana. Ibyo se birakureba. Byibuze nzi ko wabaye umutinganya weruye uryama n'abagabo. N'abana ndabarya nyine. Ko n'umutinga pepe so datsamwe. Yamaze. Yamaze. Pepe so akasente. Mana yisi n'ijuru we. So umukobwa ubundi uruhu uratekereza. Mukagiye Mana ngo uratekereza. Yamaze. Umva ibyo si bikureba sibyo. Menya ibikureba wangegera wowe wakomanyoko. Bandeka tuwa. Mukagira Imana ndebere mu. Ndebera mwirukaye muturi. Wakiwe. Ndebere. Ibi babyita mu kigo. Ibi babyita mu kigo. Mwerekera zigize ibikoryi. Ntago bacika. Reka tugikore cyose. Abantu bazaye. Ushaka ko